Umupira agerageje gusohora ntabwo awudegaje imbere, ahubwo aca ku ruhande. Yagerageje uburyo nka butatu bwo gucisha iyo mipira ku ruhande, itatu n'ubundi, ariko ntabwo yabashije kugeza aho yashakaga. Bagiye bayimwakira mu nzira, ndetse n'iyo atanze ntayitange ngo ibe successful, ngo igere aho nyine yashakaga, akayitakariza mu nzira. Ariko ukabona ko nyine arafite igitekerezo. Gusa nanone Matumona kuri uyu mukino twongeye kubona ko atuje. Namara gutuza akumva Rayon, Matumona azakina iyi match ya Al Ahly Wad Madani. Sinzi niba ari uko wenda Rayon Sport yamaze igihe kinini ikontorora cyane umukino, itatatswe cyane, ariko imipira yose bacishaka kwa Matumona, kuko ahari bari baketse ko ari we ushobora kuba yoroshye, niyo imipira bayinyuzaga. Ariko yagerageje kuyikuraho. Imipira yose banyuje kwa Matumona nta mupira wamucitse, yaba iyo ku mitwe yayikinnye, yaba ama long pass yagerageje kwihuta ayatanga abo babaga bayahaye. Kuri iyi match urareba ukavuga ngo Matumona namara igihe akina, nahabwa umwanya, nawe ubwe bizakunda. Yabyerekanye rwose. Hanyuma muri médiane, Rayon Sport ni ikibazo cyo kuzajya yibaza ngo ahubwo turabanzamo nde, kubera ko Nisingizwe Christian yaje yabaye mwiza, impeccable, yakinnye match nziza cyane. Nisingizwe Christian bita Bebeto yakinnye match nziza cyane rwose inogeye amaso. Muderi Akibari we ni wa wundi, uyu ni umukinnyi utavugwa cyane, duhugira muri bande na bande, ariko ni umukinnyi mwiza Rayon Sport ifite. Arataka, aradefa nyine, aho asabwa kuba ahari aba ahari. Nta byo kuvuga ngo yazamutse cyane, ngo ese ubu ngo bawugaruye ngo bagasanga nta abahari. Niba awujyanye akawutakaza, amakinga sure ko nimero 6 yasigaye. Niba ari wiki 3, aramakinga sure ko nimero 8 yasigaye. Urumva ntabwo barazisunika ngo bazamukire rimwe baryoherwe no kwataka, ariko nta bisubizo byo kudefanda bihari. Hari ingingo iteka ryose abafite ibisubizo byo kudefanda. Abakinnyi barimo Issa Jigwiba, ntabwo wabonaga atari muri match neza. Sinzi niba ari uko wenda bari bayisuzuguye, niba nabyita kuyisuzugura, bavuga ko ari match ya gishuti idafite kinini ivuze, ariko ntabwo yarema umukino neza. Yego, yagerageje gukora utuntu tw'utujesite ariko tutagize icyo dutanga. Abakinnyi nka Tisokojo Antonio ntabwo ari muri game neza, nawe yabanjemo ariko wabonaga ko bitari neza, cyo kimwe na Boris Beno. Abo bakinnyi bose baje no kuvamo igice cya mbere kirangiye. Junior Kameni yongeye kwerekana ko ni rutayizamu mwiza, ni rutayizamu ufata ballon akayikontorora, arakontorora ballon, ntabwo akiyikuraho bya hubuhubu, arayifunga akaba yakubura amaso akayitanga. Ariko kandi azi no gutsinda. Umupira bamuhaye ku mutwe rwose yawuteretsemo neza cyane. Umupira bamuhaye ku kaguru yahawe na Tambwe yakontoroye neza, aradepoza. Nyine urabona ko ni abakinnyi bazafasha Rayon Sport. Mu bagiye binjiramo basimbuye, Zuberi nawe yarasa igitego. Mu by'ukuri navuga ngo icyari cyoroshye kwari ukugitsinda kuruta kukirata. Yasabwaga gukubita akantu k'agapukineti, ariko biranga. Mu by'umwihariko ibitego byombi byabonetse mu gice cya mbere, mu gice cya kabiri nta bitego byabonetse. Kwibaza uzahagarika Rayon we ashobora kuba atari kuri ubu butaka bw'u Rwanda, ko Rayon imaze gutsinda ama ekipe 9 atarimo ikipe n'imwe yo mu Rwanda. Izi zo mu Rwanda Rayon nta nubwo yifuza gukina nazo. Icyo cyo mu cyumvi, izo mu Rwanda Rayon Sport nta nubwo yifuza gukina nazo, ariko izo imaze gukina nazo zose zindi zo hanze Rayon Sport yarazitsinze. Ni ukuvuga ngo ekipe izatsinda Rayon, twavuga ngo byibura ikeneye no kunganya Rayon, ndakibaza ngo ni iyihe? Ishobora kuba atari ikipe iri n'aha ngaha mu Rwanda, ko si ugutsinda gusa Rayon Sport. Iranakina neza. Si nyine ibintu bya Rayon Sports ni byiza pe. Si ugutsinda gusa, Rayon Sports iri kuba yanakinnye neza. Byo rero ngo kwibaza ngo ninde uzayihagarika, ninde uzayihagarika, icyo cyo abareyo kiragoye. Confederation ni ugukomeza kwitegura, kandi imyiteguro ni myiza. Imyiteguro ni myiza, ni ugukomeza kwitegura, imyiteguro ni myiza. Ariko ku makipe ari hano mu Rwanda, ahangaha i Nyarugenge, birakomeye, birakomeye, birakomeye. Ku makipe ari hano mu Rwanda ngayo nguko. Ubwo rero Rayon itsinze umukino wayo wa gishuti, Al Ahly Madani rwose yirusha mu mashyi no mu mudiho. Hanyuma rero Rayon Sports, kubera ko Super Coupe yavanywe muri tariki 22 ishyirwa tariki 27, APR murabizi ko yanze gukina Super Coupe, yasimbujwe Mukura. Iyi mikino izatangira gukinwa tariki 27. Rayon Sports izakina na Polisi icyo gihe. Bivuze ngo kuva uyu munsi tariki 19 kugeza tariki 27 nta kintu kizaba gihari. Tariki 19 kugeza tariki 27 Rayon Sports ishobora kuza gushaka n'undi mukino wa gishuti hagati nk'uko nabyumvise. Ariko se tukibaza ngo ko iz'amahanga ziri aha ngaha ziri kurangira, bizagenda bite? Birashoboka se yo na Al Ahly Wad Madani ko bazipima bagakina umukino wa kabiri wa gishuti? Nabyo ni ibyo kwitega, kubera ko APR ikomeye, nta match amicale ya Rayon Sports na APR ibaho. Mereke yaranze, baratinye. Ubu wenda ikipe isigaye twavuga ni Al Hilal Sport Club, bakareba ko bakina mu match, nabo bizaterwa na gahunda ifite, turebe uko byazagera kiriya gihe Rayon Sports iri gukina. Ubwo rero ni uko bimeze. Uwitwa Eridinho Mukono iyi match yari ahari, yayikurikiranye, yarebye Rayon Sports uburyo ikina, areba uko bimeze, reba niba azanameneramo, byose aba agomba kubyibaza. Rayon Sports kandi uwitwa uyu musore witwa uyu Ibrahim Jingerey, benshi bakomeje kwibaza ngo arihe. Ibrahim Jingerey yaravunitse, ntabwo ahari. Kuba yaravunitse rero adahari bivuze ngo muzakomeza kumutegereza. Muzategereza rwose agira ate, aze akire. Ntabwo yavunitse cyane bibi byo twavuga ngo birakomeye, ariko nyine ntabwo ameze neza cyane mu by'ukuri. Nicyo ngicyo twaba tubabwiye. Ikindi, Ganijuru Elie, ngira ngo mwabonye ko yagarutse kandi ameze neza cyane. Ubwo rero imyitozo muri Rayon Sports irakomeza. Umukino wa gishuti uwo ari wo wose bategura tuzawubabwira, ariko n'andi makuru agezweho tuzayagarukaho. Mbibutse ko Rayon Sports ntabwo iremeza ko yavuye ku isoko, biracyashoboka ko yakongeramo umukinnyi uwo ari we wese, turacyategereje. Ubwo rero ni ibyo, iyo niyo ripoti ya match Rayon Sports nuko bigenze. Nubwo umutwe utamereye neza, ariko byari bikwiye ko umugoroba nk'uyu nguyu nitereka tukabana rwose, nkaba ripoti ya match, ibintu bikagenda neza cyane. Ubwo rero reka nkomeze mfate ibitamburisho, ibintu bitera imbaraga cyane cyane, ibintu bituma nongera kugarura ubuyanja. Ndabizi ko vuba cyane, mu minsi itari ya vuba, ndaza kuba natoye ka mitende, nongeye kugaruka ku rwego rwiza rwo kubaha ibiganiro bya bindi mukunda. Hanyuma rero mukomeze muduhe subscribe, mukomeze mu liking, mukomeze mu sharinge, mu commentinge, ibitekerezo byanyu byose uko byakabaye tuba tubihaye ikaze. Ubwo rero reka mbabwire ngo bye bye, mukomeze mugire umugoroba mwiza, ciao ciao kandi. Naho mu bindi biganiro.